Muzi kwa mai garita nyine ngo ari kintu kije kuhabera ngo arimo ngarabashaka nyine nyine mubanguke nyine so nyine mari kare nyine kira mu rugo nyine bagiye kusa nyine baramwe ngo basange witeguye nyine Bakabinyaka bakiruka
abajura abajura se ibyonge byabyo uranseke ariko bari ngarita na bravo I'm very fully la china tinya umva aragukubita gukubita arakwica ubwo abajura se ngo bari bafite ngintwari ubu ngubu bakwibiki abajura se ko biba abantu babakire wowe kandi uri umutindi ubu ngubu bakwibiki ndi wowe iyo mitwe yawe ntago irya nagemera bakankubita n'ubundi bakanyica nemere banyice se hakujya umenya ko ndi so gusobanyica urumva utabituba imfubyi urumva waba usigaranye iki ubundi naba nsigaranye iki ubundi ngo naba nsigaranye iki ubundi ubundi uri iki reba ubu ngubu ngwabuze amafaranga wagiye ubundi bakakwica kabe tugende bakwice reba siteresi zawe siko watuma umuntu atoragura amashashi urumva iyo niyo namugiriye ndakubwira ibibazo nifitiye nawe ugatangira kunyira inama ngo ugende banyicekare babice wagira ngo ndi nka bagiye kwica ukarya wagira ngo ugende banyicekare umva rero basi ntibe n'ubundi kwirwa ubundi reka nkwerekereka ngende ndashaka kujya kwirwa none se bwenge inama yanjye nkugire niba wayanze basi nawe shyiraho akabi gira inama tubigenze gute kuri uwo mugore marega turabizi gira inama rero iyo nama nakugira izi nama nakugira ubundi wagenda tukagenda hariya mu rugo ukamera nkaho uri ikiragi utavuga bakwita ingizi ukamera nk'umusazi utabikwica ubundi ari njye uri kubivuga kandi nta kintu ukora umeze gutya Urumva ibyo bintu byashoboka ntanigende n'ubundi rero bari bukubite tuntu ushaka kupfe hakusa ubwenge bwose nyine tupfe kugerageza turebye genda se ubundi wigiraga ibi yinyeganyeza gutya gusa ehe none ibyo muri kuvuga imitwenye mu nzara ni bwoko ki ibintu n'abatumye mwabishyize hehe wowe nabyuze amafaranga bayamwatse ubuntu byose abikiragi byose amaje kubikira ntabwo wari uzi ibintu byaba kuri bitanu byanjye bitanu uzi ibintu byose uzi amaduze na rimwe amakarisi ukuntu angana wa mugabo ntabwo ari ubwiza ibintu nagutumye bihe cyangwa utumize bitanu byanjye maze kugenda abantu nimba ari n'abajura simbizi baramubwira iminsi ubungubu ijwi rye ntabwo ari kuvuga ubungubu narebye neza usanga n'ururimi naruriho wabaye ikiragi bw'ibitanu byanjye uravuze ngo wabaye ikiragi ntabwo ushaka kuvuga ego urwo rurimi rwawe ikintu ngiye kurukorera yesu uravuga cyangwa uvuga amafaranga yageze amafaranga agera mu byiza ntabwo uri kumva amafaranga yageze vuga rero kasi ngira vuba vuba Wait on.
papa yambwiye yari yabuze amafaranga arambwira ngo ubundi ngo duteke imitwe nsa kuvuga yuko ngari ikiragi ngo ngatabasha kuvuga ngari n'ikigoji ngari ndavuga ngo narebereka ndebe simbabikunda ariko ngenda ndabimubwira n'ubundi ngarabiye ntiyabwira ntabwo umwana arakugenda nka se niba atagenda nawe agenda nka se wakina se Uyu nguyu baze mukubite wenyine ngiye ntabwo nari ndi ni papa wancutse umva reka mbabwire niba utabaye amafaranga nyeke ko bituweri zayo zitararenze igihe kuko bitari ibyo ndabahwanya mwene weho na siko ndabahwanya nihanganira iki nihanganira iki nabushyize nabi Ukuntu papa muzi nanjaga yawe nuko akora amakosa sha nyine nayi marigari nkurikije ukuntu papa ubwenge muzi sha ubwenge yanywe sha nahita mbwenge muzi eh muravuze ngo muri ku ruhande rwe muri kumushyigikira mwabi nazi reka nze bereke